Bamwe muri aba borozi bo mu mirenge ya Cyumba, Manyagiro, Nyanyenye n'indi yo mu karere ka Gicumbi bagemura umukamo muri koperative y'aborozi b'inka za kijyambere Gicumbi iya Kibu mu magambo ahinnye bavuga ko bamaze amezi atatu bagemura umukamo wabo muri koperative ariko bakaba batarishyuwe amafaranga aha kandi bongeraho ko bafite ikibazo cy'uko bagemura uyu mukamo hashira iminsi ubuyobozi bw'iyi koperative bukababwira ko amata bagemuye yangiritse ntibanayabagarurire buri munsi turagemura mu gitondo na nimugoroba nimba njye ndi umworozi mba ngomba kugemura kugira ngo ukwezi nikurangira bampembe mbafite umukozi ngomba kumuhemba noneho rero bakagenda ukajya mu kwezi kwa mbere ukongeraho kwa kabiri ukageraho n'ukwa gatatu bataraguhemba wageza ku kwezi kwa kane bakaba ari rwo gusorera kwa kwezi kwa mbere kwabanje ubwo urumva ni ibintu biba bitubangamiye cyane nk'ubu mu gitondo ngemura litiro enye nimugoroba nkagemura litiro eshatu ukubye n'amafaranga 190 abaduha kuri litiro usanga ari ibihumbi bigera muri 35 wakuba n'amezi atatu ni ibihumbi bigera mu 100 ni ukuvuga ngo iyo ugereranije na litiro ku munsi wakuba ngo kwezi mba ngomba gufata amafaranga agera mu 40 ubwo iyo ukubye n'amezi hafi atatu ni mu 120 tuhashyira ku ikusanyirizo rero hano haraguru gatoya noneho nyuma bakatubwira ngo amata yapfuye kandi bayakiriye yagenda agera i Kigali ngo yapfuye tugira ikusanyirizo hafi yacu turagemura noneho bakaba bataduhembera ku gihe nk'ubu turimo amezi atatu tutarishyurwa ubwo ni bimwe mu bidufitiye imbogamizi mituwere twari dutegereje ko twahembwa n'ubundi tugatanga mituwere ibyo byatubereye inzitizi ngemura litiro esheshatu mu gitondo na litiro enye ku mugoroba ubwo zose hamwe ni litiro 10 wakuba n'amafaranga rero 180 kuri litiro ugasanga mu mezi atatu bandimo ugasanga bandimo 150,000 umuyobozi ushinzwe iterambere ry'ubukungu mu karere ka Gicumbi Ntiziryayo Anastase avuga ko amakuru bahawe n'iyi koperative nuko yishyuye ababorozi cyakora ngo bagiye kubikurikirana bamenye ukuri kwabyo kwezi kwa gatanu ngira ngo twari twakoranye inama n'ubuyobozi bw'Inyange nabo tuganira kuri icyo kibazo kugira ngo byibuze kibashe gushakirwa umurongo batwemerera ko bagiye gukora ibishoboka byose bakabishyura kuko icyo gihe bari batarishyura ukwezi kwa gatatu kwa kane kwa gatanu kwa gatandatu babishyuraho ayo mezi abiri yihutaga icyo gihe noneho batubwira ko n'ukwezi kwa gatanu kwa gatandatu bagiye kubishyura mu gihe cyihuse mu minsi yashize ejo bundi ngira ngo nibwo twavuganaga n'ubuyobozi bwa Yakibu tubabaza se ubu bihagaze bite batubwira mu by'ukuri ko byibuze bishyuye ubu bageze ku kwezi kwa gatandatu uretse mu kagari mu borozi bo mu gice cya Nyanyenye bambwiraga ko bari batarishyura amezi abiri iyi koperative y'aborozi b'inka za kijyambere mu karere ka Gicumbi iya Kibu yakira umukamo uri hagati ya litiro 45,000 na 50,000 buri munsi ikaba ikorana n'amakusanyirizo 10 muri aka karere ubuyobozi bwayo buhakana ko nta myenda y'amezi atatu y'ibirarane bubereyemo ababorozi ngo keretse abagemura umukamo ku ikusanyirizo ryo mu murenge wa Nyanyenye abandi bose ngo barishyuwe ngo hasigaye ukwezi kwa gatandatu gusa nta muntu tubereyemo amezi atatu barababeshya ahubwo hari koperative yindi twadikanije yigeze koherezamo abantu bakajya bafatira amata ku muhanda bafite za moto n'ibicuba noneho abo abacunda bakakirira aborozi bacu amata bakagenda bakayatwara uwo muntu akayatwara ariko aborozi baho ngaho bose twarabishyuye rwose kwa gatanu nta n'ikibazo bafite MCC ya Nyanyenye ni ifite ikibazo ubu ngubu kwa gatanu gusa naho izindi MCC zose twarazishyuye kandi tugira MCC 10 umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative RCA profeseri Harerimana Jean Bosco avuga ko ibibazo nk'ibi muri iyi koperative bibageraho inshuro nyinshi bakaba bagiye gucukumbura ngo bamenye niba hatarimo n'imicungire mibi y'umutungo igitangiye kugaragara ni bya bindi bishingiye n'ubundi ku micungire itanyuze mu mucyo ku buryo n'ikibaye abanyamuryango bose ngo bakimenye nk'iy'amatapfuye hakaba bizwi neza iy'amatapfuye apfa gihe ki apfa habaye iki ibyo bigasobanurirwa abanyamuryango
ariko ngira ngo turacyakora ubugenzuzi hari byinshi tuzabonamo twiteze kuko hari byo twatangiye kubona. Koperative y'aborozi b'inka za kijyambere mu karere ka Gicumbi ya Kib ifite abanyamuryango 44. Akarere ka Gicumbi gafite nk'ibihumbi 86, buri munsi zitanga umukamo ugera kuri litiro 90 ugashyikirizwa amakusanyirizo. Jean Paul Turatsinze mu karere ka Gicumbi.